umva sister Wande? wowe sister nyine Mba mu ndangamuntu yasobanye ko. reka injujubida Sasa duhurira ku meza. oya aho ugiye Sangira gakenye na bene wanyu. ashwida Aho nyita sister wawe. Chai. Ngenda giye reka mubwize ukuri ariko uzaba wumva neza rezita zavuyemo sha uzahora uri umutindi kugeza gupfa kwawe yewe genda yewe we ngo kwica imbwa manipulate you pretend as if you love her. dore ibiki gashwingi ikura urafata ubwambure bwa nyoko ukabuzana kuhanaguza ku meza nase si ubuntu genda kubwiye ngo zana suve sere uhanagure ameza utumye suve the king of game ni pio mpiji rules of cobra vizero tiger kaba JP pack gukaka kumuka gutunye taki bwawe Caritas Babylon si undi ko abandi bari kwita ntacyo batwara nginjije iki nge wisuzuguri aho bumva nkubwiye niba utarunabizi nabandi bareshya nkawe muzongera kurimo amagara bazajya bagenda babura gake muri quartier birasanye imigendanye asishiri wambariye ko bazageze mu nsanga hano birahaye igende wakagabo ziravuga ihangane rwose usubize mu ndite fatagiye mu nsanga hano hanze wari usubire mu gira ikigongo peshyiramo imiyaga rwose nsubire mu nzu turaza kubiganiraho banzu nyishyura amafaranga yanjye yose urumaze iminsi uzi amakuru inyuma ndayambaye aho nyumvira wagicucu wagiye umenya ubwenge nagaturu tumanza tunature se ntajya gutura wagicucu wanga wendi kukubaza nimba wamusambanyije mwana wambabari kuko kancyukusha mbabari rucyukusha nzagura akantu mwana Jesus is Lord. mwana byanze kugirika wiki ngo byanze ntumbwire ko igihe cyose umaze mu ntana kamwe wari wakora hagaki se mwana uri kumbwira gaki ntakunze imana wiki ntukandushe mwana nkukuntu nkuye hanga gitaraganya ngo urashaka kumena ijisho yagiye nkuguriye indaya none nyumvira ibintu utagiye ngo birakunaniye ngo nibiki niyo wowe nsobanurira hagaki kamuri kuvuga aho nyumvira wagicucu wagiye umenya ubwenge nagaturu tumanza tunature se ntajya gutura wagicucu wanga wendi kukubaza nimba wamusambanyije akuyemo imyenda yose asigarana ikariso yambaye ikariso y'umweru yambaye ikariso k'umweru kikubona akuyemo ajugunya hariya nanjye akajya mfata akambwira ngo sheri ngegera mwana ibyo bintu ni ibiki mwana nakubwiye ngo ugende unzanire umuntu w'indaya warayeho rimwe Mai kibaye ikigoryi noneho wala nakibaje kimbuye ngo God have mercy upon us. There is God in everything we are doing. This man. Hey, I am meeting me. What is this? God have mercy upon us. Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. No problem. There is God in everything we are doing. God have mercy upon us. Okay. Weisha ndugu yangu unajua hii ariko bana yaje nk'ubu ngiye icumu bambonereza imbumburira zashaka kumbuza umugati ase ku kumana yanjye wakigorye sanye n'ingi zamaza abantu zibateza ibitega n'ibiki byose n'amahembe bahajya ati bamaza abantu babateza amahembe n'abapasteri none imbumburira soka hanga ashaka kumbuza umugati kundi umunyamahirwe koko nk'uyu ihembe rimufata
ndagusobanurira iki bose ntacyo njyewe ubundi naje nje ngomba kurinda umutekano w'ibintu n'abantu amahembe aza nyakupita wambwa n'ibitega byose mbikubita mbiha bene wabo urabonera ugomba gukora neza akazi nk'uko nawe ntawinjira ntawusohoka uramfasha iyo ndiyinkuriremo si wumva se ubundi niwe wanjye nari mbizi kuri wumfasha ndagufasha nibyo ariko urama miliyoni ebyiri Jesus is love. urama miliyoni ebyiri kuko ni igikorwa gisaba ubwitange turashize none ndashyiramo imiyaga kuko nabareze nabanyuraso mu gisirikare nabahanduragamo amasasu bita mu ntoryi mu mihumetse babarashe mu hose mu misaya bayikubise bayihombanyije ntabwo ureba ashaka ko nanjye ntabwo uri kureba ngiye kuva mu gitondo hano niriwe ndwana n'amahembe n'amashitani ashaka kwinjira mu nyubako yawe yewe rwose ibi bintu ndanabirambiye mbanze nanabikubwira yewe ni gute wampaye akazi kugira ngo mucunge n'ibintu byawe n'abana bawe ariko bigeze ahangaha mbandwa nirwo ndwana ibitega bishaka kwinjira mu nzu bifungura porotayi n'ikimenyimenyi n'agahenge nigize mbona none wabigenza ute ibyaye ikibazo irakigana byongeyeho kandi mu kinyarwanda baravuze ngo nyir'umupfu niwe ujya ahanuka nyine njye numvaga wenda wagushake nyine agakuzo agacuma nyine karimo nk'umushari ukamfasha rwose urabona ko nta kintu nanjye nifitiye pe ako hari ikintu uri kwirengagiza uzi imisoro iri hanze turasora none reba urabiriye Watara napfuye wapfuye kandi uhagaze mbona uri no kuvuga nshobora kuba mpagaze ariko nta bugingo mfite nyamara Watara ndi kumva napfuye ikigaragara cyo ni inzobere mu gutega imbere